9 wagura imodoka RAV4 ya 2015. Impamvu ya mbere ni imodoka nziza ifite confort. Impamvu ya kabiri ni imodoka ifite umwaka mwiza. Iyi RAV4 yakozwe mu mwaka wa 2015, bityo urumva itarakozwe mu mwaka wa kera cyane. Impamvu ya gatatu, imodoka ifite ibara ryiza rijya gusa n'ibyijimye bituma itandura cyane. Impamvu ya kane, imodoka ni two wheel drive, bisobanuye yuko ikurura imbere. Ikindi bisobanuye yuko iyi modoka idakoresha esase nyinshi, kuvuga ngo uyiguze ntabwo wajya ugorwa na esase nyinshi ushyiramo iyi modoka. Impamvu ya gatanu, ni imodoka nziza wakoresha mu mujyi wa Kigali cyangwa undi mujyi waba urimo wose mu Rwanda. Impamvu ya gatandatu, iyi modoka kuva yagera mu Rwanda yatunzwe n'umuntu umwe gusa. Impamvu ya karindwi bagura iyi modoka ya RAV4, iyi modoka yaguzwe ari 0 km muri Toyota Rwanda. Toyota Rwanda batayizi niyo kera bitaga Akagera Motor. Impamvu ya munani, ni imodoka ya automatique, kandi murabizi abantu benshi muri iki gihe bakunda imodoka za automatique kuko abagize umuryango bashobora kwitwara biboroheye cyane. Impamvu ya cyenda, ni imodoka iri muri kondisiyo nziza. Imodoka niba wayishimye nta kindi usabwa, turagusaba $25,000,000 ukaba yaba iyawe. Niba ukeneye kwisura waduhamagara kuri 0783 515900. Wakoze cyane gufata umwanya wawe ukakurikirana iyi video y'uyu munsi. Ndagushishikariza niba ari bwa mbere udusubire ko wakanda ku handitse subscribe, ugakanda ku kengele kugira ngo n'ubutani tuzadushyiraho video ya deal cyangwa ikintu kigurishwa ujye uba mu ba mbere bakibonye. Wakoze cyane, ugire umunsi mwiza. Bye, mwari kumwe na Inyoni.